Nubwo uri mubi, irebe, irebe nawe ubwawe wirebye mu kirahuri wakikanga. Urumva ufitanye isano n'inkende n'ingagi. Ariko ibyo ngibyo navuze ni reka nirengagize isura mbi, wenda n'abuzukuru bazaza wenda gusa n'izo nkende. Ariko uwo mugabo aba ari wa muntu wifite, wa muntu utuye mu kageretse, wa muntu umwana wanjye azajya kujya kwa muganga akamubwira ati: "Mwoherereje imodoka, ngende ku kazi." Urumva uratinyuka uravuga ngo ufite ikinyabiziga. Iyi nyagwa itajyamo na essence, wenda ngo tuvuge ngo bayicute umugeri, iyi bayita mani gakifuba. Ni ugukoresha igituza ugira, usibye kandi wagira ngo ni umuduri bahaze. Hanyuma ngo urashaka umukobwa wanjye. Ariko neza neza imbwa yiganye inka kunya mu rugo bayivuna umugongo. Wowe nakunigira muri iki gipangu ku buryo wanakigwamo. Kikwereka umukene n'akantu k'amavuta karimo umunyururu urera de, ni nko ku muhogo wawe, nta kintu uheruka kunywa. Hanyuma ngo urashaka gutereta umukobwa wanjye. Abagabo twanagowe. Ubu ibi ni byo abakobwa bacamo umunsi ku wundi. Imbwa ikaza ikamutereta, imbwebwe ikaza, umusega. Banyakuye ejo nawe akaza aje gutereta, ugatinyuka ukazana aya manuza yawe imbere y'umuntu wabyaye umwana w'umukobwa akamurera agakura akabyibuha akangana kuriya, ngo urashaka kurongora. Urakarongora ingiga y'igiti.